gaho biriya bintu bishimira imana bibirahagije biza cyane ni jambo rimwe ari kunakuzaje ukongera he tubagati ibintu byaratuvunye mwabana njye gucyaba ibintu byakabije oya nakintu nakintu nkiza nyine nakintu kiza umuntu nyine atakivunikiye ibintu byose n'ukuri ibyo byo wenda n'ikintu umuntu yabwira usibye nabana n'abantu bakuru n'aba weekend abantu barangizaga kaminuza ntihazagira umuntu utekereza ko ari ikintu ushobora kugeraho mu buryo bworoshye urarwana ukarwana ukarwana ariko uzagerageze never give up Failing. Uzongera ugerageze aho kugira ngo uzagere igihe uvuge ngo yewe ngo siko ngo biya bintu ngo nkomeza kurwana nabyo ngo wabonane ari kubigeraho bandi hari igihe ubyuka ukarwana bika ntibazababeshye natwe twicaye hano byaranze byarabanje biranga bigeze imana nyine hamwe n'imana ibintu birakomeye hari ibintu bibiri abantu bajya bagarukaho baravuga ngo don't fail to try but try and fail Mujye muhigama ngiye umuntu yanyirukanye ndimo ndasoma amakuru ngiye barankingiranye ngiye kwinjira ndimo ndasoma amakuru ubonaho yatuye umuntu ndahita mutera me contento ma asome n'ibitari cyangwa avuge n'ibitari ibaze kandi shabita bibu cyane cyane iyo utaramenyana nyine ariko ngiye ngira imbaraga z'umutima banyirukanye saa tanu nkora amakuru ya saa sita n'aya saa saba mfite ibaru urinjira cyane urasoma ndayategura ndayasoma urasohoka urataha izo mpuhwe zaba ari zaba zivuye he sasa nzingo twanjye ndigende narabwira nimwe mu munyarukira ntabwo ndi kubyumva neza byagenze rwose imbaraga z'umutima bamuhaye ibaruwa arinjira soma ya saa sita na saa saba arinjira saa sita na saa saba nzinga ibaruwa yarataha arinjira nzinga ibaruwa yanjye ndabwira ngo mumpereze attestation di service wari wasomye kuri divayi ariko oya wari soma that's me bari bagushyira amafaranga yawe kuri konti yari ariho bari bamuhaye ibaruwa na sheke yakoze kinyamwuga kabisa ndababwira ni mugende muri administration uretse gato hari aho usibye ko yari radiyo y'igihugu nyine kubera ko tubigomba abanyarwanda ibyo nabikora ariko ni muri prive wambwiye ngo tubyaranyaho warayi wanshyira inoti kuri konti nanjye nahita bamuhaye ibaruwa bampa na sheke kuko umuntu ni umugome ndangije nari mfite amakuru ya saa sita n'aya saa saba mbwira abantu twakoranaga nti nasubira muri seriveri mwe mushakira utuntu twanjye utuganiro amakuru nasomye za reportage na mbose mwe mubikira kuri flash kuri flash disk nawe ukomeza gutegura saa sita na saa saba umudamu bita Murini Mutiso nawe ari administrator wa Royal FM nawe anigenda ubu nkorera attestation de service randi ibintu byose nyine bizamfasha kujya kwishakira kandi kazi yemeca paka saa saba zirangiye mfata utwanya twose ntabwo yanisi ukaba imfura cyane rwose ariko narabibabwiye uri imfura kwizigira uzi ikintu gituma ukora ibyo bintu kwigirira icyizere ni byiza numvaga nyine ntashobora kubura akazi nta kintu nazi nta cyuzuzizi oya ushaka kwizigira kandi ubwire nta muntu utigirira icyizere ariko nyine tugifite imitima yakira bitandukanye shano kuri ko imana ari umuntu byagora kwakira aho kugereka gutere story mbere yuko nambuka njya kugishusha umva hakuno urabona byari byegeranye twebwe navuye gukora mu gitondo urabizi ko twakorwa update mu cyakare maze gukora nditahira ndajya kuryama narabyutse nsanga HR n'abandi bose bampamaga telefone yuzuye amakorana na psa missed calls sha ndavuga se habaye iki ku kazi mpamaga HR ati abandi bose icyiza twe twagendeye rimwe ikigo cyakingiye rimwe twe twagiye turi batandatu baba we bagiye bagabanya twagiye turi batandatu sha njyewe disi nuko twagendeye rimwe ariko naramuhamagaye amubwira ati abandi bose bamaze gufata amabaruwa ntiyikise ngo akazi kahagaze
ariko shareka nkubwire niba hari ikintu kiryohe no gusoka mu muryango winjira munde usiko nagiye yo nge narabyutse nsanga inkuru yabaye kimomo abantu bose banditse mu bitangaza makuru ngo KFM yafunze mita nsanga castari ku muryango yaje kuri KFM urabona hari kwa rukwambura bwana sifiwe igoga fatibaruwa namenye ko babasezereye ngo tugende badusezereye ro 30 ro premier ndumva ari umunsi nibuka imyo minsi izizwa mu Rwanda shara premier mita mikurira fungurwa ndavuga ariko je urarumva wowe shabyo ntegeje nda nafite ikiza ravuga ntabwo ari ikiza ariko ni ibintu byita no kuvuga ngo umuntu waguhaye ibaruwa yaraguhemukiye iyo baruwa sinzi impamvu yashugumbwe yo kwizana ntakundi ariko naje ariko reka mbona ibintu byo kwirukanwa cyangwa gusezererwa mu kazi akenshi nge mbona biza nyine kugira ngo ibintu by'umuntu bijye ku aha I like that thing rwose nicyo cyo umudamu umukobwa twakoranaga icyo gihe yarakira umutukobwa uno mudamu yitwa Allen Allen yaje kubona akazi muri aho twaratahanye muri twatahanye yararimo ariko yaje kubona akazi muri JICA Japan International Corporation bivuga ngo yatava aho ngaho yari kuba kihari kandi agiye wenda biraho bibaye yaraje arambwira ngo ko yari umukristo cyane akunda gusenga arambwira ngo when someone closes the window for you is closing the door on the next house is open the door afunga idirishya agacya ko gukingura umuryango to the next house yego cyane ndavuga nti urabona nk'agahinda umuntu agira umuntu wese wirukanwa ubundi hari abarokore ni bavuga cyangwa bizera Imana ngo hari transformation zisaba kubanza gupfa aho nyine kugira ngo tunage mu ijuru ko umuntu agomba gupfa kugira ngo ave muri uyu mubiri yambi ku bundi bwiza gikubana n'Imana no kugira ngo ubone nyine ikintu kinini kugira ngo ugere ahantu nka cyangwa ahantu hadanje nuko nyine ugomba kuba shaped n'ibintu binini biri ku rwego rwo hejuru rushobora no kugutera na depression esha ikwibaho kwa kurya feruje batwirukana naramaze no gukora examen hafu kwese kwashize ntasinzira nakoraga ibaze kuba iyo main boss w'ikigo akubwiye ati no kuri nge rwose ntago ndi kubona ni impamvu yo kugira ngo ugende atariko nta kundi nabigenza ngaho ugende ibaze nko kuba umuntu ari kuvuga ngo ndi kubona yuko nta niwe wabona bibona kurengana ndabibona kurengana ariko ndabibona yuko ntago binakwiye mana n'abantu bakanarira abandi ba staff bakabisubira umuntu kweri nabagiye ati kweri abantu bamerewe bagira amasantima byataye akarakora ngo Imana izabane nawe ukagira ngo urapfuye nawe rero Imana ugomba abantu bakubwira hari igihe ugera ngo urapfuye ewana ariko none ibyo bikwereka ko byibura byaye ntitwabwiraga aba bana iyo utagize nyine utuntu barafukuye two gukora tuzima ngo abantu babe babona hari added value wazana mu bintu byabo birangira nabi sizi navuye hano hepfo nanjye ngahita nikoza ni direct umuntu araho oya nawe arabizi ko naho akadirisha ariko ntekereza ko wenda wenda bashobora kuba ari nabo bahunze niko bigiye yandikishe muri amakipe yo muri Belgique aza kwiguramo umukinnyi arahira ku kwezi uzi ko arahiri ifite sponsorship y'ibihumbi 68 bya Turkish Airlines kumwaka uri kumva amafaranga ya by'amadorari ni ikipe ikomeye cyane rero ikintu nshaka kukubwira ikintu umutoza wabo Hugo Bros igikomeye giheruka cya Coupe d'Afrique Cameroon yatwaye niwe wagitwaye cya gikombe Abubakar yari yasaze ntabwo mu kibuga yabo ndashyira abatsinze ibintu kimwe batsinda mitsini ntabwo mu kibuga ndemeye kisete uramo birya Abubakar ameze neza cyane ikipe irakomeye dufite amatwi akomeye ejo abanyarwanda ngomba kwitabira naho ubundi kwireba no kwireba ariko uko byamera kose wi ejo muzafata umwanya wo kusisengura habura amasaha ariko uko byamera kose nanone abanyarwanda ntitwabajyana muri iyo ombre gusa kuvuga ngo bafite first aho bafite down n'abandi nako no kurundi ruhande umuntu avuga ku mavubi kuko amavubi nayo ejo ntago bagomba kuza
bavuga ngo bagiye gura na South Africa dufite umuntu uri gukora ibitangaza maze mpamashiki yake umuzamu akipe nze kinshi mu mavuga ka muntu yego azibanga arabazi dufite umuzamu ukomeye niyafashe penalties araza gutaga amakuru dufite umudefenseur nubwo amanutse mu kicicho cya gatatu nka Ange ngembara ko Ange nawe umujya gi South Africa yake umudefenseur ukomeye izi matches zirahari abi nakoze ubushize atazongera manza abanyafrika yepfo amakwito Ange izi matches ziramugurisha ubwo rero Afrika yarayihageze safi saba ni minota bari muri Boni Consili bacumbitse ubwo ba Nigeria yo yarangije match bahita bayizana bayigeze kanombe tutajet yayo bahitahira Ariko mbere ko tubijyaho reka tubanze dutume ikanyuma tugaruke twumva president wa Rayon Sports icyo yatangaje mu nama y'inteko rusange Cash ikuzaniye uburyo buhendutse bwo kwerezanya amafaranga mu gihe kitarenza amasegonda hagati ya MTN Momo, Airtel Money, amabanki n'ibindi bigo by'imari nka Ecobank, Zigama CSS, I&M Bank, AB Bank, Bank of Africa, Cooperative na Access Bank. Aya mahirwe ntagucike. Kwiyandikisha muri Cash, koresha kode y'ikigo cy'imari ubitsamo, application cyangwa internet banking kuri MTN na Airtel. Kanda akanyenyeri ijana mirongo inani na kabiri akanyenyeri cumi na rimwe urwego. Ku bindi bisobanuro gana ikigo ubitsamo cyangwa uhamagare RSwitch kuri 0788 387 632. Ecash irihuta, ihenze kandi ni ya buri wese. Ubu butumwa bubugejejweho na RSwitch ifatanyije na Access to Finance Rwanda. Ibihangayikishije ni ugukora kuko manda twahawe na komite y'imyaka ine, nibuka ko imyaka ibiri yabaye nk'impfabusa kuri natwe n'igihugu n'isi kubera ikibazo cya covid ari nacyo cumi n'icyenda twatowemo. Ubu rero igikomeye ni imyaka ibiri turimo dukora ngo nibura turebe ko resiporo ari aho twayigeze. Umwaka umwe urarangiye, hasigaye amezi cumi na kumwe cyangwa icumi, nayo ni menshi mu gukorera Rayon Sports. Ibiri kimpangayikishije ni ukubanza gukorera ayo mezi kuyabyaza umusaruro. Noneho icyo gihe abantu bazicara barebe, kuko hari bishobora no kuba ntarahimishije abanyamuryango, yenda ibyo nakoze nkumva haza undi, icyo ni kimwe. Nshobora kumva naniwe, ntabwo twaba twashaka undi, nshobora no kugira izindi mpamvu z'ubuzima bw'umuntu. Ubu rero icyo nzaba nkoze, nzaba ndangije manda, ibindi bizarebwa icyo gihe. Bira yasize ishize, ntabwo yabaye nziza uko twabyifuzaga, ariko nanone ntiyabaye mbi, kuko Rayon Sports iba yifuza ibikombe gutsinda. Imbaraga zose ubona abantu bashyiramo, amateka yayo, tuba twifuza gutwara igikombe icyo ari cyo cyose gikinirwa mu Rwanda. Ariko umwaka ushize twatwaye igikombe cy'amahoro, reka mvuge ko cyadutse imyanya y'intoki, kuko muribukaho jurune ya nyuma aho ikipe eshatu za mbere twari turimo hari hateretse igikombe, bivuga ko hari posibiliti yo kugitwara, kuko za iya mbere n'iya kabiri zaturushije amanota abiri. Ibyo rero byari kuba bizwi ko tugitwara, ariko ntitwagitwaye, ariko none si bibi kugera kuri urwo rwego. Inahereye aho twari tuvuye ni ya myaka nayo nkuvuze, ntabwo ari ibi cyane
cyangwa manuka bakugira. Bakobwa rero muzi ko ikipe y'abakobwa twari dukizeho ikiciro cya kabiri yataye igikombe cya championnat ndetse icy'amahoro ikina n'ikipe ya mbere muri division ya mbere ayo Kigali idutsinda kuri penalty urumva nacyo cyaduciye nyine. Bivuga ko bira nagiye ko twari Ya kuzi ane kuma ikipe yombi ya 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 kuma
kubwira uyu mwaka ushize kubanje irashimisha nubwo atari ijana ku ijana ariko uyu mwaka turongera turusheho sezon ya 2023-2024 mu mpira w'amaguru igeze aharyoshye imikino irimo iraba buri munsi kandi bet power intare kugwa ibikobo byiza cyane koresha MTN cyangwa Airtel ubitse unafunguze konti yawe ubundi ipari ya mbere uzagura amafaranga yose wateze yose kugera kuri amafaranga 500 udatsinze uhita wongera ukayasubizwa ukongera ukayakina ubu ni ubutumwa bugenewe abafite nibura imyaka 18 miliyoni wayitsindira uyu munsi wa none hamwe na inzozi loto ibaze rero uraranye miliyoni ukinnye uyu munsi fata telefone twagiye kanda kanyenyeri 240 urwego uje ahanditse rimwe handitse ngo igitego miliyoni hanyuma ubwo uhite ukina ni akanyere 140 urwego uhite muri mwe ukomeze uhite muri mwe itike ni 300 gusa iyo guza tike byirwa kongeza tike ya gatatu hanyuma ukabugiye no mu banyamahirwe nukira amatike menshi bazatsindira ibihembo byo mu minsi mikuru aho hazahembwa abantu batanu bazagenda bahabwa miliyoni ebyiri ubwo ni abantu batanu inzo zero to tsinda dutsinde bucika uyu munsi shaka iyi miliyoni amahirwe masa Hanyuma kandi turi kumwe na Baby Jelly amavuta yo kwisiga abana yizewe Movie Baby Jelly yagarutse noneho yagarutse mu icupa ryiza cyane Movie Baby Jelly irinda uruhu rw'umwana wawe ijana ku ijana uruhu rwe rukorohera rukarambuka rugasa neza ibihe byose gura Movie Baby Jelly na mafuta meza kubana na abantu bakuru hanyuma highlighting azimye mu muziki zaranze inama y'intego ntabwo tujye muri detail nyinshi umwaka ushize rero twakoresheje miliyoni 726 ibihumbi 929 n'amafaranga 591 y'amanyarwanda mu yandi magambo umubare kuri wakoresheje miliyoni 727 mubariraho miliyoni 727 uyu mwaka aba barakoreye sport inyengo y'imari yayo izaba miliyoni 900 z'amanyarwanda yuzuye bo rero ayo bizeye baza hazava ni miliyoni 810 noneho miliyoni 90 yikinyuranye cyangwa se ataraboneka ngo afite icyizere ko hagati muri sezo azava mu handi bafatanyabikorwa bashya bari kuza bashaka kwifatanya n'ikipe ya Rayon Sports ubwo detail zo kumenya ngo azava ku bibuga azava ku kanyenyeri azava mu bafatanyabikorwa yose tuzagenda tubi detail ubutaha ariko nuko gahunda imeze perezida yanahise atangaza ko Rayon Sports ifite gahunda yuko igomba kuzana rutahizamu mundi umupaka wa gatatu Rwanda kuwa gatatu bazaza kuwa gatatu havuzwe benshi havuza amakomoka muri Zambia bia urizindari niri kugaruka munyine ngo ni umukongo mana kumuka mu gihugu cya Kongo ariko yemereye abakunzi ba sport ko zagera kuwa gatatu ikindi nuko bagomba gushyiraho ngo directeur technique uhoraho muri equipe ya Rayon Sports hanyuma cyane ikindi nanone gahunda ngo ya bus nayo iri vuba cyane ngo barashaka kumanura bus indi y'umwakaka ubwo rero byinshi cyane byagiye bivugira ngo zahigaho wende ikindi bambona bavuzeho nuko basabye Ferwafa ko bashaka uburyo hazizindi company zishyuza yagoze kwinjira ku mastade hanyuma kandi ikindi nuko hari na fan clubs zakiriwe harimo nka
irimo nka Rayo twifuza gikundiro family Karembre Rayo fan club jusqu'à la mort ibiganiro fan club na gikundiro uyiyobora niyo ngoma kubajyamo ako kantu ko kwinjiza kubiboga Rayon Sport ibikoze kubera yuko iza amafaranga yinjije kuri match ya Al Ahly ibengazi n'uburyo amafaranga bajya bayikanjira kanyenyeri iyo nyine bishyuye bayishurije ikavuga ko rwose gutishimita nemera iriya mibare kuko hari gihe rebwa ati stade ni gute uzura mukaduhereza miliyoni itara twe twishyuza tukishyura miliyoni hafi mirongo itandatu na icyo tuzakiganira byimbitse ariko twikomereza hanyuma muri Kiyovu Sport naho bakoze inama y'inteko rusange ariko bongera kwikoma mu bukeje Venari wishimiye ikipe yitwa Adat niyo nkuru nini yari irimo inama y'inteko rusange bavuga yuko ngo yabagambaniye ngo mu bikombe bibiri Kiyovu Sport yabuze ngo yabigizemo uruhare yewe ngo n'irogwa ry'abakinnyi cyanafungishije murabizi ba Mupenzeto ndetse n'umuganga wa Peri ngo yarigizemo uruhare ngo yari abifitemo akaboko bakavuga ko mwiteguye no kumukurikira kumukurikirana mu nkiko ngo nk'umuntu wakoresheje nabi umutungo wa ekipe aho bagenda badetanga amafaranga yajya avangwa mu bantu bo muri diaspora ngo batazi icyo yakoresheje ngo amafaranga y'amadeni menshi cyo vide batese amafaranga yose yabonetse yakoreshejwe ate ngo bakeneye nyine ko ntiyabahaye ngo amaraporo nyine ngo bakeneye nyine ko ibyo bintu bizasohoka bajya mu nkiko bagira Kiyovu Sport irimo irasikomba niko mu gifaransa bavuga ntibashake inzira yo gukemura ibibazo biri mu kipe gusikomba ni ugukora iki se sikomba ni uguhwera no gupfa Kiyovu Sport ati ibyo kubikipe yararozwe igatakaza ikombe byakozwe na Mvukiye Venari akoresheje umuganga yizaniye ibyo tuzagirengeje kubiganira ibyo nyine ni mayo ya muganga umuntu umwe PR byagenze biterugangura bitatu kubusa batsenga musanzu mu cyanjye cyose yatsinzwe nabande Mbawoma Apamu na Shaibubu ibintu byo mwatakabazanye ni ibiki mwatakana no mu ya Sudan nzamugarukaho zamugaruka ariko ufite umwanya urambuye urashaka kwishyuza igitego kintu cya mbere akorera mu kibuga ngo ararira ngo ubundi ngo kandi ikintu kimutuze no gutsinda ibitego cyane ubuzima bwa buhariye gutsinda ibitego guhusha rero match karangira ntacyo abone ngahitarira ngaraturika akarira ngo umutsinda ibitego byinshi cyane ngabahunahuna imbere y'abakunzi ba APR mwishimira ko umuntu bita Shaibubu ngo yagarutse ari mu yindi sura yatsinze igitego ubwo ni nka rekito masha bakoze yaramaze gukora imyitozo myinshi yaramaze gukora imyitozo ari imaze gukora imyitozo Shaibubu mazaba meze neza cyane murabizi ko shampiyoni zahita isubukurwa muri weekend yego imikino irahari Rayon Sport igomba kujya gusura Etincelles aya makuru tubahaye mu nshamake turangiza match y'Amavubi kuko niyo special tuzaba twanaganiriye nyine match yo Butaliyani na Ukraine uko yari irangiye kuko umwe arakomeza muri Euro undi arasiga kandi baranganya amanota birakomeye tuzahita none guhera ku wa gatatu twinjira mugire umunsi mwiza turabakunda cyane mwese mugire intangiriro z'icyumweru Radio Huye ku 104.4 FM.